cyarangamura namukecu baramubwira ngo yanga yapfuye arukuntu ubuhora wumva ibintu usa nkuremererwe avuga ati ndaruhutse ni ibintu ntiyumvishaga ngezaho ariko hari n'ukuntu ubukora ikintu ariko nabi cyarakurambiye nibwo natangiye no kujya mu bintu byo gusenga nyabuka inzu ya rusengero ndarabatizwa yewe irikota mu mazi menshi se cyane ariko buriya usanga nta utinya ishyamba ahubwo atinya icyo yahuriyemo naryo byose hari impamvu zatumye ukizwa akenshi ubundi baravuga ngo hari akamemu nabonye Brenda akavuga ngo wanga kuza mu rusengero uhagaze ngo uzaruza muryamye uzi icyo bivuga se nkajya njya mu rugo ku mugoroba nabwo mani nari meze nk'umuntu wacanga nkiyo completely Don't choose live Brenda yesa shimwe umeze neza kuva bandekura bene wanyu urikumva akusuko nawe man nago urabyakira ko bakurekuye sige ndi umukristo umwana witonda urikumva dogite z'ibintu uri kwitondamo ibintu uri kwitondamo wenda icyo narakemura ni ukwicara n'abakobanyi kubera nyine turi hano ariko ibindi byose ndagerageza ibindi byose ndi kugerageza ariko kwicara n'abakobanyi byarananiye dore ko tugiye kubikora sibyo reka dutangire n'umutumire wacu wageze hano n'ubundi ndumva yaguyemo neza cyane bamwita Sankara da Premier akaba ari umusobanuzi ukomeye cyane muri iki gihugu yasobanuye filime zigiye zitandukanye abenshi mwamumenye Brenda Sankara yatangiye gusobanura filime ukiga muri Premier oya ntabwo ari ugusaza ahubwo ari igihe nyine utangire umwuga ukiri muto hari n'abantu biga batinze uriyegereza mikoro hari abantu baba baratinze kwiga yego biketwa ko yigaga Premier ariko ari umukecuru babyitaga catch up ako Brenda reba ukuntu umusobanuzi abatandukanye n'umunyamakuru reba ubwanwa bw'umuntu umuca mu kuntu ubuconze reba n'ubu bwanjye bajya ngo n'uruzitiro rw'irimbi uriko ikirangi bw'umuhungu usa neza ushima imana reba sha reba sha duhita duhera kuri cya kibazo uko icyo abastari mwambara muri amafibi hari ibibazo se mwateguye hari ikibazo tumaze igihe kinini tubaza abantu b'abastari bagiye batandukanye kandi nawe uri muri urwo rugero kuki rero nkanjye mpamvu akenshi nakoresha ana iso ana filime cyane uri imbere ya screen akenshi urebye mu rumuri akenshi arye urumuri rwinshi ntangira kuzana nk'amarira so nk'iyo ndi kugenda nko kuzuba nari izuba ryinshi bisaba kubanza ifite rero ase man gusobanura filime bisaba ko umuntu azi icyongereza cyinshi Mbese wose wantu utazi ururimi Brenda nari mubwira hari umuntu watubwiye ngo ntabwo ururimi rukonta aho nyine afite uko abigenza wasanga abonekera ubwo bimuzana umuntu usobanurira ok tureke icyongereza gusa umuntu usobanura igihinda akagisoza urabona nka filime z'igihinde cyangwa se zino z'abashinwa hasi haba hariho subtitles z'icyongereza nizo bireferaho ugasobanura muvi ariko ziba zitariho urayireka tugiye ku bintu rero by'ururimi izi ndimi zingahe njyewe nziri ingara hera ku kigande cyane ok nzi ikigande kuko navukiye Uganda ikinyarwanda iri ingara igifaransa ni hafi ya ntacyo icyongereza n'igiswahili ok numvamo gike yego nzi n'ikirundi n'ikinyamurenge n'ikinyamurenge none se niba uzi ikirundi ukwezi kwa kabiri bakwita guki mu kirundi se nk'ubwo koko bihindutse ikizamini wowe ukeneye kumenya indi minsi sibyo ni sawa cyane wenda ni nuko nkuko dutangiye ariko n'uburi nkuko nawe mbabwira Brenda yitwa Sankara da Premier twamumenye muri filime zigiye zitandukanye ngiye mumenya bwa mbere namumenye muri Vampire Diaries niyo namumenyemo bwa mbere sibyo ari kwisobanura ariko wenda abantu badukurikiye bwa mbere bakubonye bwa mbere hano ku Isibo TV cyane cyane muri The Choice ubundi Sankara ni muntu ki ku buryo ushobora kubwira abantu badukurikiye nubwo ibirwa bya byinshi byivugira ariko wasanga ari umuntu ukubonye bwa mbere hano ok Sankara da Premier ni izina ry'akazi naho amazina bwite nitwa Mutore Isaac ndacyari ingaragu ntabwo ndi Marie ako ba Isaac mwamwisa shaho cyane ikintu cyo tuzwiziho ariko ntabwo ari ba Isaac bose ntabwo ba bose bari beza nk'iwacu ariko iwacu dufite akantu k'ubwiza pe yego so ndaseka ibindi wambaza ko ntabwo nakwivuga wese ngo nimenye so uramutse icyo nshobora kumenya you can ask me akenshi iyo abantu bari kuvuga ya I mean wowe na Junior bahita babihuza cyane cyane na Yanga Nkusi Thomas muhuriye kuki ugasanga mwe baravuga stories zigiye zitandukanye ni muri umuntu nawe ni mukuru we nibi gira ahantu tubwire uhuriye na Nkusi Thomas ndetse na Junior gite
Junior ni nkurikira. Hagati ya Junior na Musa harimo undi twa Moses so yanganya mukurikira bwa gatatu. Moses we nawe yasobanuye se? Ah ah. Kora ibindi. Yakora ibindi. Mwebwe batatu nimwe mwasobanuye film. Ah bane, harundi mukuru kuri yanga twa Mike. Eh, undi wasobanuye kera. Mike ni watangiranye kera na nuwe twa Master Jack Papa Arthur. Yego. Ariko rero reka nkubwire. Ubukiza gukubitira undi. Mu minsi ishize twagiye muri meeting ya Art Rwanda ubuhanzi batumye abahanzi bagiye batandukanye bizi ko Papa Arthur abibamo avuga ukuntu gusobanura filime ngo atari ubuhanzi ngo atari n'ibintu abantu bagakwiye kumva ngo yewe ni icyaha ngo buriya ngo mu Bukristo ubivuze neza uvuga mu Bukristo ugomba nise nkurura bibiliya ndeba aya mategeko 10 ndeba abantu anse ngo ntugasobanure filime birancanga ntugasambane Nukibe irya 10 na rimwe rarisomye se ni ntugasobanure filime oya ariko buriya kamubwire uko iterambere rigenda arize ibintu barabi nabe barivugurura yego wasanga ari biryanshye ari isezerano rya kera irishya ryo turimo ubu nirishya shya nirijyahazaza ugasanga iryahazaza ryo mwatangiye gusingira egace egace ya ni sawa cyane yes. Ubundi wowe bagiye kuvuga ubugeni ubusanga abantu banabyitiranya cyangwa impano bakavuga bati umudije ariko buriya ni impano kuririmba ni impano ugasanga abantu ntago babyumva ngo sobanura filimu ushobora kuvuga ko ari impano wo ya ni impano gute kandi wumva bisaba kwiga ururimi ukamenya kuruvuga nyine okay n'ubuyobozi urabwiga ariko buriya no ku muyobozi bisaba impano uko abayobozi bose nsiko bakundwa kimwe abayobozi bose siko bajya imbere y'abaturage aba yatanga speech akakonveka abantu kimwe ariko aruje imbere y'abaturage akaba yabakonveka bakabyumva cyane kurusha undi which means byose bisaba talent abantu bose bararapa ariko ntabwo ariko imirapire yabo yose tuyikunda yego hari umuntu ndekanya amagambo gutya akashyira muri beat burya flowing ugatumva biryoheye amatwi ukabikunda kurushaho nditanga urugero nkanje Sankara impamvu ko ari impano namaze igiye nasobanura filime ngaruka ejo bundi nyuma yaho yangapfiriye yego ariko ndagaruka n'ubundi ndongera ndi aba neyonje nabyita kwegurira abafana imitima urunyuro yigaruka yes ya so kandi hari benshi mugiye nari mari bakoraga banakora cyane aho ugasanga ni bya bindi ngo umuntu kubaho nkudahari so bimwe rije mvuga neza kuba ahari yacu yica nacyiza eh kandi nawe ujyobona abasobanuzi bameze nka gutyo nyine simbizi okay nje comment za fara nizo ngenderaho nizo ngenderaho yes. Uhise unabikomozaho hari giye wamaze n'umuntu udahari abantu benshi baba batekereza ibintu byinshi bijye bitandukanye edo yibuzamo amafaranga ujya mu bindi abandi bagatekereza ko hari ubundi buzima bwo bwarahindutse wari uri hehe muri iki gihe utaruhari kandi icyo gihe wari uri gukora bimeze neza urumva nka navuye mu gusobanura 2015 hari izindi business twa dufite Uganda nyina junior ariko njye ne personal biri private kuno so nsankubigiyemo ariko ikintu cyatumye 2018 nibwo navuga ko nabaye nkubihagaritse kuko naje kujya Uganda mara igihe kinini none bikutaramo no kurwara kwa mukuru wanje n'iki n'iki nda devian none nsankuvuye mvuze ngo ibya entertainment mbishyize ku Rwanda nibwo natangiye no kujya mu byo gusenga nyabuka inzira ya rusengero ndarabatizwa yewe iriko da mu mazi menshi se cyane so bijya mvuge ni ndeka yanga yararokotse none kana ikamba ijemo wenda dushyize imbaraga mu Imana yatwumva Imana yakumva umuryango ewana ndagenda mbivamo na social media byose na ko ndi kandi yugana ni mu gusenga nakuye na smartphone ngura gatushe kuko rana sino social media za dukaye uruhunu ruhande ari ukuntu buraho ugasanga ibintu biriho n'amasengesho n'ibintu bidahura yego bano ara posting amafoto yose batekereje kandi ngizana ndimo yo gusenga nago byari bunkundire mba mbikwepye gatoya na yewe najya gukoresha simuka dingande nyibera muri yo life ariko nabaye nkubigarukamaho mukuru wanjye yaratangiye kumererwa nabi buri kanya kose nkumva nyine nangi bwanjye umuntu aramagara ikigari nka mukecuru tayizaka ukomeza usenge ushyira imbaraga buriya iyo mufite ibazo mu muryango kumara no umuntu w'umubyara akubwiye ngo umurwa na wahita sakara tayizaka tayizaka senga ashyiramo imbaraga yabana ingingo imana nibikora nkunda ko narira niyirizaga by then byahitaga bintu nshya nyine ngahita mvuga ni tu ko byamera kose mvane mwameze nabi ariko buriya usanga
nta utinya ishyamba aho gatinya cyo yahuriyemo naryo byose ari impamvu zatumye kizwa akenshi ubundi baravuga ngo harakamemu nabonye Brenda akavuga ngo wanga kuza mu rusengero uhagaze ngo zaruza muryame usicyo bivuga se nyine bazaza kugusezerera mu rusengero wapfuye uri mu isanduku uryame urikumva niki cyatumye yabaye trigger cy'imbarutso yo gutuma wowe ukizwa ukavuga uti none ngomba gukizwa mpaka mbatijwe okay urabona nkanje no montara jagaja vibes z'urusengero ni ibintu bitadaga bimbamo uko yanganyinze kenshi Sankara wagiye mu nzu wayobotse inzira yo gusenga nkabica amazi y'ibyo by'abasore ugahita umva mani ubura zunyuzurizaho n'iki n'iki none yakundaga no kumbwira ati Sankara be byiza banakatira byeri rero umuntu usoma ku icupa kumbwira ngo akatire ntabwo aba afite impamvu ituma abyiyumvira ngo kamemo nk'imyaka narindimo ni ibintu ntiyumvishaga ngezaho ariko hari n'ukuntu uba ukora ikintu ariko nabi cyarakurambiye uranzi turazanye turaba n'abajama inzoga nazimwaga ariko zarandambiye kabisa nari ukuntu ubu usa nkaho nabyita nari mfite nka dayimoni naravuga ngo uyu munsi sindi bumwe inzoga ajya kumva numva babu barampamagaye babu ararwaye bamwe ngo babu ararwaye nkagenda nk'umuntu utabaye asanga arwaye amakazi iyo umuntu azi kuyo nibwo ziyibunze noneho urumva nanjye nari nararambiwe kunywa yego bro ari umutwaro undemerereye nabyo byabaye n'impamvu imwe yatumye njya Uganda marayo igihe mvuge nika munge isi y'abasinzi munge sosiyete mbamo hano muri Kigali so njya Uganda like that ngezeyo navuga ariko ibi bintu mfite ikindi kibazo naho gikomeye kinjyana muntu kwanga kanseri iri mumereye nabi amwe yarasigaye ajya muri koma akaba yamara amasaha atatu bantu ewana kurira byaba bihagaze muvuga ati byarangiye atagarutse ejuru cyane nk'abura n'umukecuru baramubwira ngo yanga yapfuye ari ukuntu ubuhora wumva ibintu usa nk'uremerewe avuga ati ndaruhutse at least aho kujya mora yagiye yazutse yagiye akavuga ati at least kanitse umutima yego menye ko nibyo bibaye so nageze Uganda numva Tom ameze nabi nanjye nifite ibibazo byanjye bwite nkanjye umuntu ndarokoka kunda maramaza ndavuga Imana n'unkoreye gitangaza mukuru wanjye nkaba nagiye mu nzira nzima ko narasinze hamwe numvaga kuba mu rusengero bimpaye amahoro hamwe nabwirwaga nkumva nancyo binantwaye hamwe niyirizaga nkaba namara iminsi 3-4 kuko ari amasengesho hamwe adahagara ngo uryo saa 12 no kawe ndafata iminsi 3 cyangwa icumweru nsenga gusa nsenga hamwe uhunga n'abantu ukajya birirwa mu cyumba uri wenyine byambayeho ko nyangira icyo cyo kurwara igifu cyane bakambwira ngo Isaac unumundi uri masengera mukuru ariko nabirarangira n'umuntu nawe uri indembe bakambwira ngo ryangwa vugira ko mfite impamvu ndi kwibabaza so nkomereza aho ngaho ndasenga ewan ngira nawe mbatizwa amwumvaga nije nti cyose gitahamanye n'amategeko icumara icyano akumva umuntu atukanye umva yacinka amabere ku mutima mwiza rero nibwo naje kugira gutya arantu twavaga na muzehe ntwaye mugeje aramuhamagara ankwanye niyo mvuga nyine ati mereza muhungu wawe ko telefone njye waraga kenshi tayo ma telefone arambwiye ngo wihangana kivuga iryo jambo wese umenye bibaye n'uburyo yarivuze mugeje arukuntu dufite umukecuru ukomeye aba no kumwumva ngo ufite gahi ibona yari strong nababonye video kwirimba kuna rameze kabisa ni cyuma ku mutima mwiza arambwira ati bihangane ibyabaye byabaye ndakwama sangugiramo akantu ka trauma kubera ko nari maze amezi 8 nta nzoga nywa gahunda ari ukwicara ku rusengero ava ku rusengero Sankara niwe najya kurya ngaruka ko naho nanaunze no mu rugo kwa Robert Kayanja hari ahantu haba ari amazu mugena ukijya bishyura ku munsi 15 by'amashiringi ngo ni nka 3,504 kwishyura umunsi bakagutiza inzu ukagura matera yawe ukaba mwaho ukajya wimenya ibyo kurya kujya wajya wegera urusengero ukomeze usenge rero noneho nabaga ndangije abimbwiye naricaye ku mugoroba ndiyumvira nsa nk'usaze mbanza gusubira mu rugo hoima ndi kwa muzehe afata amafaranga arayama ndibuka amaye miliyoni 5
arambwiye ati jya mu Rwanda ujye gushyingura ubwo nase hari ukuntu ibintu biba n'imbaraga zirira kwa zibura babu nagize gutya ntangira kubira ibyo ya muntu ki nkati tera nk'uruhinja mu rwego marariye none muze kunde kuri abyo ibikibazo aranje ambwiye ati ntacyo bya Kampala ahamagara ndi brother wanjye ba Kampala ambwiye ati aza kanageraho aryama ngo nk'umunsi cyangwa se umuherekeze mujyane I Kigali nuko amukuru wanjye rose nagezeyo naragengera hariya ku mabasi mbaje imodoka nijoro ko nzongunda kuzamo barambwiye ngo hari za masaha 9 jana za nijoro mbona za saa 3 na saa 6 zashize nicara aho ngaho kuri bus terminal birancanga hari ukuntu Diamond yongereka kugarukamo satana atera kwinshi ntangira kuvuga atari ko buriye ibintu by'Imana n'ubundi Imana imenyerezo mu itangiriro ibyo narwanaga nabyo ngo ndasenga ari bizwe yangu uyu munsi byanga byakunda zapfa Bible itubwira ko Imana imenyerezo in the beginning aho ni ndimo ndakurubusa uyu mwanda ni mungu ndakizwa tajana ngura rikeri bond 7 icupa rirerire umuzingo aho yo ni horaho do bre sinya ngo ndakubwira ngo gatoki kamenyere gukomba gahora gahinye ikomeza utuga arumva nje naravuze n'umundi byo nkora byose imana izerezo ryanjye ku mutima mwiza ndagenda ngura bond 7 ndayinkwa ho urupfu rero rubera ho bibabu nzoga zanga kumfata zanze kumfata umusa na uzi kugotomera inzoga nano nina gutwike dikeri abazi ngo barabizi gutwika bika gusaba kuvanga mokoka yego nayinkwe iyo nyine yanga kuntwika nyinkwa nkunwa amazi biranga ndeba sakera nziri bugere nkiraho ngaho ndeba sindi bijye gufata kujya ahantu muri hotel ngo ndyame nguze kugaruka nibito sinabyo nagira ngo noje nicuye sakera ngaruke nzenguruka inyuma ya Trinity ari umuhanda ni ari usa nkujya side za northern bypass hari basta menye twa global zino zigarukira ariko mbarara ndaya nabaza se hano abari bus arabwira ati zino zijya mbarazo kubera ko ari route imwe ni buri nyuma ya masabiri ziragenda ngumaho ndayisho ndavuga ati ndagera mbarara mu gitondo ndafata indi eva mbarara paka yenda ku boda mve boda mfata taxi voiture inzani Kigali paka Kigali nica ngo kuri global numva none nkajya ndiba abantu buri hari gi bantu adufite ibazo byose tukabitura rubande habona abantu bibereye muri swing zabo nka baturi mijinya yanjye urumva kwa ngo usa muntu umuca bari kumwishyuza y'inzu bavuga tukajya kuryama ngura hasi cyane nabara ngiye ngo amwirukane Sankara nabona abantu bari kwisekera nyine nkabigira impamvu zanjye ndabirangira niya huje ubuyoga ndazimwa koko modoka irazira nkura nzi ko ndi businziye nabwo biranga mu modoka nguma nkanuye bakambarara ngeze mbarara mfatiraho ubwo twageze Masaka kwa kundi bisi yagarara ngo tukamvuga urugero nkuko gera nyirangarama bagahagarara tugeze Masaka mu munyamuri muri supermarket nguri zindi buri bus terminal yose nitamo ku mutima mwiza ndinda ngera I Kigali nararyama byo byo kujyana twakubitaniye mu rugo ahita mwanga ngweza ngo bitese ari kamaso nk'uwo mupira wawe nifuke Ewan, abona aruko nuburushye kumaso ariko wowe mu mutwe udashaka no kuryama. Yurambwiye ati genda uryame. Nambwiye wapi? Sanga mu rugo abantu hari aba anti bararira hari abande mu ngano mu rugo. Ndaboro nakunda kuba ndi remera. Ndagenda nkwamira yo. Ubwo tegeje ko murambo va South Africa. Nkajya njya mu rugo ku mugoroba nabwo mane nari meze umuntu wacanga nkiyo completely. Kuko nari wa muntu tutashobora kugagara imyaka itanu ngo tuganire wambazaga ibi nkakubwira bidahura kubera stress mu mutwe none nsa nkaho mpanganye n'Imana umwanya wanjye aratashye ewana hari n'umupasiteri nabwiye nabi turi mu rugo yarajanye agiye arambwira ngo Sankara ngo humura ngo yanga nawe yagiye nambwira se agiye iwawe abiwacu nubona bakwiye gupfa nyine kwa kuntu bafite depression ni iki umutima mwiza wumve ngo nemeye ko yanga yapfuye batubyukije saa 9 babwira ba sister ngo batunganye mu rugo bagiye gukura umurambo Kacyiru man narabyutse njuga nanjye ati namba ndabyibuka nimba warabonye mu rugo araboro ari akanuza hejuru akabinga ruka hepfo navuga hejuru inzu ara akabaka yego ndagiye nafata gatebe nicaro nka gutya
nkubitwa n'imbeho nani shati nambaye ndacankirwa ibintu kubyakira biranga ubwo natangiye kubara imodoka igiye buvire kaciro ye nambaye imyo iri mare mu nzira ndaho ya kumva numva ruguru iborogo ihereye ruguru manya ki modoka zije manuka none mwene hano gucyajya ngo navunitse afite imbaraga ziyagarara abantu kanje mu nzu fata gapira mbona cyaki modoka bino bya funeral van harya bita Claudia nimba ari Colombia simbizi zikari funeral van mu cyongereza bira bizana imirambo nyine murakinjiye mu rupango nandi kumwe n'uyu grand frère wo kuri BTN Kamanzi Hussein ewana sinza amara yaturutse kandi ngo kuva nabyumva arutararira ewana sinza uko byaje numva mwene imitsi hano gutye yareze ngereza kwifatanga amara yataza biranga ntangira gutitira abwira mukuru wanjye witwa Moses ngo fata Isaac amfashe nagiye gutya mu gikari gatoya manuka nk'ipoto ubita umutwe hasi hano hasigayeho n'inkovu ndahwera nk'iminota nka 30 aho nagaruye ubwenge ngari ubwenye mbona ari abaroki ba Mr Kagame ariko nyine urabona iyo umuntu yawe ari akuntu banza kugara ubwenge kare umuntu mwanya ubwo ngo butara refreshing kavuga ati ni babu ni runaka gutyo aho ngari ubwenge Kamanzi Hussein avuga ati Isaac mutatu majya mu nzu yawe bakecuru biramwongera stress n'iki ahubwo byari ngombwa ko njya kureba umurambo gusesa ndinjira sakabyuka gasanzwe narebyo gutya rimwe mita nsubira inyuma ndabwira ko nana kubeshya no kwirimba ni byabaye nani kintu nibuka uko mugiye barakira bare barasezera naze nyina ngo namashupa abiri y'inzoga marikeri ndayiyahuza ndibuka ko nuza Hussein wabwiye baroki ngo sankara mudatu majyana mu modoka zirimo abakecuru baragenda barimba biriya birimbo by'abapfu none birahuhuka none birapfira birahumira kuki murari urakindi bwashyize mu modoka ye na Savimbi turamanukana tugeze mu zaramu ati mani ntaheza ahisi dushaka udukura icyo kunywa n'ubundi nababara nababara yanga nari bugaruke icyo gitekerezo ngo ninde wakizanye ni jyewe ukibwira nde Rocky acyakira gute Rocky urumva Rocky we n'umuryango ati mu mucungu cyane nakose naraza Rocky ni mpamvu yahagaze yabonye mbivuga sinasekaga nabo imeze nk'irobotu ndamubwira ko iparika mwana ko nafunze umutima natwe tugeze za karembure habara iva bugesera nk'ariya mu rugo ahantu henshi nta supermarket abahari yego sibyo nama station ya sasi kandi ntabwo nari mbyitayeho cyane numva nagiye ndi muri turoma namwe rero ki ntacyapfaga ntacyo turamira tipareka tugura koko tipareka twitsemo bro icyaka kitatu ziriwe ewana wumve no musengero nanze no kwinjiramo ko numvaga narambi wisi numva umuntu ambwira ijambo gusenga none nge nije mu rusengero tabwiye ibyo Imana yo kutugaraguza gati mwese of time ahago nigeze njya mu rusengero basezera nanje kwinjiramo ku Huseni yaraje nsanga hanze anzanira kofi arayimereza ari kumwe na Valence ndayire barayimpa nyine urabona kamera yanjye nuba umuntu wese unduta nkabara ba Huseni banze ndi umwana ni bakuru banjye ndabuba arayimeza nyine muri discipline nyinshi ndayakira yibese kaminari naraga akanyagi kumena mo boro zawe urumva ewana ariko sinzi uko navuye ku rusengero niba nara ubwo nkariwe bwi pharmacy sinzi ukuntu nageze kwirimbi no kwirimba ibyahabereye ndibuka ko umwana wa yanga yazanye umusaraba mureba mukecuru aturuka ku Rwanda tise bishwa bawe barimo nta n'ikintu babaye uri marira mu numuga nibyo nibuka ni ibintu bitari byoroshye kubera yuko none byari n'ibihe Brenda bya bitari byoroshye muri showbiz urabizi ko nacyo giye n'umuri na Bravani nawe yari yagendeye ntago byari bigoye ariko buriya buri wese ashobora kwibaza ku ruhande rwe yego umuvandimwe umuntu ufite cyo mupfana igihe cyose yagiye urababara ariko ntihajye habura n'abavandimwe bagenda abantu bakumva bararuhutse ni ibiki bibukira kuri yanga bitatu byatumaga wumva kugomba ko barakugiye kubibura ugiye kuvuga ibyo uriyegereza microphone ugiye kuvuga ibyo ngibyo ni byinshi okay sinavuga ngo nkabita tubisumba ibindi bisumba ibindi
Okay, yarankundaga. Yarangana ko ndibuka ari South Africa yavuye muri koma gaga gatatu. Aramamagara ntarapanga kujya Uganda. Arambwira Sankara. Ndabizi urabizi warushaga mukuru wawe gukora. Atariko ari ikintu ngusaba kimwe. Hari umukobwa mwamukundana. Tambwira hari. Ati none se basi ndukumva nameze neza ariko ari ikintu nshaka gukorera. Ni siki? Atso umukobwa muri kumwe ndambwira turi kumwe. Arangije arambwira mu telefone. Mu telefone bajya ku Rwanda baravuga n'umwanya. Yanga arambwira ati kutagira ikintu mbwira Sankara. Agarutse. Umukobwa nani yagiye cyambwira arambwira ngo yewe. Abambwira ngo ngire inama nta bindi. Ati mukuru wawe kaganira. Kumbe kumwanga ngo akagira inama nta bindi nyine. Yamishe ibyo baganiriye. Ku mutima mwiza yanga nk'ejo arongera amagara. Ati rero ibintu nabwiriye umukobwa nubwo arambwira ngo agwishe. Ndashaka mfate miliyoni 30 nziguhe. Ukorera ubukwe. Urumva? Tujye nyakoze ubukwe ni wowe umusore usigaye mu rugo. Hariya mu rugo ari amazu ntuzabura huba ntuzajya mu bukode numva nayubatswe atakunyuze. Ntago bigoranye dufite ibirombe by'amubuye imicangira bubaka iyawe. Ndashaka ukora ubukwe bive mu nzira. Ariko kubimbwa bimbye nari mu gihe cyiza ko nari nyinywe inzoga. Yego. Urumva? Ariko ndashaka gukorera ubukwe. Urumva main purpose yasaga nk'aho ari ukuntu umubyeyi bagiye gupfa kamera ameze nk'uraga. Arambwira ndashaka gukorera ubukwe. Ati mutumirize imodoka hanze ambwira ibintu byinshi ashaka kunkorera. Ari nabyo byabaye none intandaro yo guhita mva ku nzoga kuko nyuma y'urupfu rwe nagiye nibuka buri kantu kose. Kuko nibuka njye nayanga twahuzaga cyane atararokoka kuko twese twanywaga inzoga. Kandi Junior we yari wa muntu bigera saa mbiri ati ndatashye. Yasinze se cyangwa? No. Junior kamere ye usibye ibintu by'amakonseri bimuraza amajoro. Junior kuva na kera yamye saa mbiri saa tatu wabanda ari mu rugo. Ashatse biguma nyine kwa kundi. So nyina yanga twara abantu bakundaga gusohoka cyane. Yanga akunda kumwe usangara. Ati ibintu nibyo byanjye nawe gusobanura. Ati tuzabikorepa ku munsi muri Kigali. Bazashyiramo statistics zacu. Kuko ari umutipe twa Sandri Bosso niwe yakunda kugira cyane. Akambwira ati tuzasobanure isi biyirenge. Gutyo buri munsi ahora bimbwiye ako nyine aho yamariye gupfa. Nibwo nyine naje kugenda mbyibuka. Byose bituma wabivaho. Wenda turaza kugenda tunacagagura kubera ko n'igihe kiba kiri kugenda. Wigeze wumva inkuru zigeze kuvugwa ko wenda bishobora kuba ari umwe mu bavandimwe bawe watumaga unywa inzoga cyane. Eda bitewe n'ibintu yagukoreye. Gute? Hari stori zabaga ziri imihanda bakavuga ati ariko Sankara kuba ari kunywa inzoga cyane. Tuwasanga ari Junior bimutera. Azingurira se? Nimba yarazikuguriraga. Nibwo byaragendaga bite? Sinzi uburyo kibabivugagamo. Oya. Urabona abantu akenshi iyo babona umuntu. Abantu dukunda guhimba inkuru abantu dukunda gutera story. Ugasanga umuntu we ni umushyushya rugamba pe. Yego. Dushaka kwicara hano nkavuga nako turimo turabowa. Kanze mihimba inkuru. Ati buriya gufungwa kwa babu. Philip tarabizi ko arimo aramucaho kumushahara. Oya ariko ni inkuru uri kuvuga cyangwa ni ukuri? Ibyo ndumva uri kwegera ukuri ariko. Gute? Ibyo uri kuvuga. Eh. Uri kuvuga inkuru uri kuvuga ibintu by'ukuri. Eh ibya Philip Peter nawe? Eh. Ni blague. Okay, nimba ntarore bigize mu Google wenda nabadukurikiye baje mukaba bashobora kuba barabyumvise bumve yuko nta hantu bihuriye. Wenda turaza ku nyine nkuko nabivuze tugenda tugana no ku musozo w'agakega cy'time ibiri kugenda. Ufite ahantu giye gusobanura mukanya. Mu buryo bwa live. Ni ibintu abantu wenda batari bamenyere ariko muri no minsi bisa n'ibyagarutse noneho ku buryo abasobanuzi bari kuza bashaka gusobanura live cyane. Ni ukubera icyo umuntu ashobora kuza kumva hano mu busobanuzi yasobanuye ntabirebe kuri televiziyo. Nk'ubu kuri busobanure ni ukubera icyo nshobora kuza sindebe muviya kuri televiziyo. Urumva nkanjye mbere before covid twasobanuraga ama live ariko hajemo covid baravuga ngo abantu nta mpamvu yo guhurira ahantu gutya nibwo byacikaga ibyo gukorera mu masare gukora ama live. So rero njye aho nagarukiye naraje wa mwanya wose ntakoraga. Ewana ndongera nkora n'imbaraga nyinshi
ariko nkora narahunze nitangaza makuru ndamya nashidikanya ko Junior yajyaga zano nkaguma hari cyane yaje nka 2 times kabisa ya nabayire ne basa ibitangaza makuru byose ama televiziyo afya yose nkakwepa yewe na radio Paxson akanye mvita ati manu zo kuza muri show dutwika iki ngambwa bro tuwapi kabisa agonda available so nagiye kwa Irene rimwe dukorana ikiganiro bano bavuga tuwa mutipe burya ni kuri yangana ati cyangwa yakuriye mu rundo avuga ni ko ngana abantu babazi yuko nyine umuntu akuze cyane kubera igihe yatangiriye ibintu kandi twabitangiye turi batoya nk'ibyo umwe wacu yavugaga ngo yakuza nyumva ariko nange nakuze nkumva cyane Dara kwa mungu rushafreshe ili na amata mungu na nani bini. Oya tanje wika vichisi. Wika wa yomayugwe na mwere mbararasa. So urumba. Nibigo baje kunyandisha wanumesha watandu kwa nyamaramu ya Sankara. Waza tuwabari ya ugarimu. Kwa duko ya live. Kumeza mbikwepa. Riko akabara handa bandi wako raga. Nwajewo jesu kwa kundu wabu zichukuru kwa katikanje kwa atendingara ya masabi yi chuma. Kumutima mngiza. Nibigo naje kufatu kwa ndamu inakurazi. Numundi byo nkora bikorera abafana. Kubihisha none nokubicisha amatsika zatuma banancikaho. Kambibakorere nubundi nibo nkeneye. Badahari nago nakora. So nibwo naje gufata umwanzuro navuga nti nshaka ahantu ameze fresh abantu batabura icyo kunywa. Metamo kujya hariya inyamirambo wabita La Sienda. Kwa Danivumbi yes. Ana hariya modoka zikatira. Epfo yaho gutse sangugaruka hano imanda ya stade gutse ku Rwanda. So niho nafashe Nuyu munsi bayida wenda akora mukanya samoya. Yego. Ya bari kutwumva kabisa muwagere ntabwo ari ibintu bigoye no kugura cyo kumukinjira kwicara ukarya sho nk'abandi bose. Haba hubunyonyoko sorry ubusobanuro. Ariko ni bwo dano ubunyonyoko da. Ni mu kigande. Then samoya bizaje baburi wa gatanu. Ariko dukurikije uko abafana bazabyifuza. Biraterwa nabo dushaka gukora kwa gatatu no kwa gatanu kabiri mu cyumweru bitewe n'uko wabishaka ko nge nagiye nzagendera ku cyifuzo cyabo yego ubwo icyo bibasaba ni ukuza bakakwereka ko babikeneye aha yes inama muri make kubwira aba nsoje gukora filime dushyire iminsi ingahe bambwiye buri munsi nacyo byabe ntwaye si filime imwe amasaha abiri hagashya yego ya basaje iminsi ibiri ntacyo bitwaye mbere yuko turekura Sankara nshaka kumubaza impamvu agarutse muri ibintu byo gusobanura ni ukubera ko umukuru wawe akubwiye ati tugomba kugira amastati muri uyu mujyi bakamenya ko ari twe bantu bazanye ibintu byo gusobanura cyangwa se erega hari abasirikare ngo aragiye ngo agasobanuye karazimye gute se kandi uhari none se bari kuvuzwa n'icyo babona warayoyomye Urumva nakubwiye ngo hari ukuntu Satani agufatirana mu bibazo umeze naba ahubwo akakuyobya Yesu yabwiye abigishwa bati nubwo ngiye gusenga mu bimaso mutagomba mutagwa mu mwuka so urumva nanjye daimoni yakubwiye ngo Imana kuko uwo muntu nsanzwe nkumuzi pe ariko kuba narawibutse umunsi mukuru wanjye yapfuye ko ari ukugira ngo nongere nsubire muri bya bindi cyane ni umurongo twese usanzwe tuzi wo muri Bible ariko urumva igihe nawibukiye ni mu gihe kibi none hari ukuntu ufata bibiliya wanayisoma ukayisoma amacuri cyane ukavuga ati imana imenyereza mu itangiriro urumva imana ibizi bizambaho byose nasinda nakwiba ntakwiba imana byose yari ibizi ibyo rero dusomye bibiliya ukayisesengura nabi irakoreka urakoze cyane ariko nyuma yaho naje kubona ko byose ni ubusa burya hari n'igihe nari buzisubireho nanjye bikarangira mpfuye ahubwo cyane ugasanga ubwo daimoni aje ne kumara umuryango wacu iciye mu nzu iciye mu kantu gatoya ariko kuko nakijijwe nzi yuko mu bibi no mu byo tugomba gushima imana kuko iyi imana igwa icyo wifuza aba ari umugisha ariko niyi imana ifite ikwimye icyo wifuza ibifite ikikurinze cyane ushobora kuba wagiye gushaka uyu mukobwa undi mutipe akaza akamutwara ukababara Bano gasanga ajanye inzoka. Nago nababa. Eh, oya wenda. Nurugero nago nababa. Urumva rero ibintu by'Imana ari ikwima kimwe. Yeah. Ifite ikurinze kandi gikomeye. So urumva nkanye nase mvuga inase ubundi
hari undi guhima nige ni nagiye gusenga nazo zimbabaje nagumye muri wa murongo nkakomeza nkarokoka hagahira rimwe nubwo nazakura mu maherene oya maherene ariko nakibazo ku rusengero urumva uno mubiri wawe ubona urusengero rw'Imana urona nkubwo bwanwa nakaje rede gateye ku rusengero urukumva ayo maherene uruko yazubwiye gutamucunga ngiye bajaride zanje kupokopa narayibuze Izo herena ni nyenyeri washize ku rusengero rw'Imana urumva ko rero nta kibazo Yes. Uruvuze yuko wabonye ko bisho bavuze ngo bishobora kuhita birangira kwera ko yangagiye ariko none ubona maketi y'ibi bintu imezite y'abantu basobanura cyangwa se do you have a fear yuko uramutse ubiretse cyangwa se n'abantu mwabitangiye mubiretse ko byarangira nyine nta muntu azongera kubikora icyo kibazo unagihuze no kuba abantu bari kugenda bajijuka cyane kuri bashobora kwimenyera icyongereza bakibwira filime urumva nubundi igihe bayanga basobanuraga nge naranabizamo aga abantu barinjije urumva ariko isaho turimo turajyamo abantu bakeneye kuruhuka mu mutwe niyo mpamvu usanga umuntu atacyumva za ndirimbo ngo ifumbire mborera akiyumvira ko inyuma akeneye kuruhuka mu mutwe ubwo ko inyuma akaruhura mu mutwe kurusha imborera urumva urajya kumva amatarasi y'indinganire ni meza pe ariko izo nama twara zirambiwe abantu bitwacira rushye urumva umuntu ajye gufokasinga ku kimuvi cyangwa kimwe nabonye abongereza iriya British iragorana ajye kuvunika fokasinga ateze amatwi yego ah baba sama no se namukoreye umuntu akoroshye ubuzima ubuzagira ngo Pakistan ataratangira itangazamakuru n'abandi banyamakuru za BBC nzavugaga mu cyongereza cyane mu Rwanda ni hari abanyamakuru bake cyane ko ntabyo none se ntabiganu zizino za MTV whatever habariho amashusho ya danje y'icyongereza ariko ntagi umva nandi mu rugo twari dufite iki DSTV ahagasanga ni kwirebera kacu ibintu ze baravuga ibyongereza icyo gihe ari umwana simbyumva nareba kacu bavunagura n'ibindi n'enjoye ngo ubuzima izo narembye nizo zangarutse ariko abanyamakuru b'iki gihe Okay. Atakoza umubwire babu. No nubi nukabyicuze. Yo wigura apuriki. Ah no. Yo wigura apuriki. Buya na. Azara kuda game boro za Mike Tyson. Ye nkunda nkunda muja mabita. Nkunda muja mabita Aiko Owens. Ari umutipe witwa ni Mike. Ye nkunda witwa Aiko Owens. Umunye Philippines. Malaysia. Malaysia. Ari umutipe ariko nuri amutipe. Tony George Nyongo Bag. Biti ngumijana nimwe kora. Sawa. Ah, sinza yabuze. Mani uri umuhanga mbishwe mu muhanga. Kubera se. Umuntu ariga kaprika. Buri asanga rande umuhanga kwitonyeza nizi. Acha aplika chikamara mafaranga. Kachi warebye se. Ah baba, nsha asanga rado. Aje nazile bagakora atonyeza na nake menya nakimenyeye. Eh bana ndeba filime. Noneho nje nyuma yo kureba kachi nakinde namenye. Wowe warebye filime nyinshi. Ta ubara namva ngo bavuze ndatu Vampire Diaries. Aho utara muri yamenye. Wa mushaho muye filimi urebye ni yakoze. Man. Ni filimi ikeneye kwiruka. Gukubita wiruka. Pana rimwe. Ande umutipe. Bifati. Ndani yeni. Ya sisteme ya ndani yeni. Kubita wiruka. Numu mwanya wo kumeka. Niko babu yakomye umuntu igi ngumi ni amute. Ni amwana gende kugutora amaguje. Mura gukomye ngumo gatanga ingirwa. Nibuye waburireba. Kare bana mu mugati. Sinzongera kabisa. Ako babu kamubwiza ukuri. Buriya dia dushimana mu bino mu byiza babu uziko njarije umuniga bamufunga tukabara nka maniga ye tukanamugemurira yebuka nagenda ni Madrid ukishwa kantine ntutange menshi bitwa ubushobozi bwa kuvuga ati kizove miri azagenda nka akaritiro kamata gutyo ariko bro mpamya nashidikanya ku kintu leta zanze cyageza ni sawa yeah bidu isoma nganye sankara namye ninya ku rwanda Ariko kuba narabonye babu yaramaze iminsi 19 atagera hano no mu rugo kandi nazara ndiro dakanyishuza nacyo mupfanirege mupfana yuko ase ngube cyane gatozi babu nanga no gatozi nshira kwishuza iminsi yasari hari ari mayibara navuye mu 2020 ari sima bugura yubaka Bro ari sima bugura yubaka mana ari bintu leti ko rukamana ni sawa cyane genda no bayita n'umuntu uvuga ijambo gufunga se nasaba babyita genda usubize ubwenge kugihe rero hari umuntu bajyana yo nta gihe afite cyo kubusubizaho nyine urumva
buriya buri musore wese uri muri Kigali kugira ngo nijeye leta hano yashoye amafaranga n'ahana aha mu mutekano w'igihugu nagereza buri muti bafite yo matera ibyo kugira ngo urijeye uhungabanye umutekano gato leta yarashoye amafaranga ntago akenera ku mutungo wa leta akamatera kaye kabagahari niyo kadahari iyo sima yawe ibihari sima yawe ibihari agaparseri kawe iyo twajyaga kuryama baravuga ngo buri wese muri 40 neza ngo muri mirongo ine zawe ni pata y'abavuga ibintu wigira ngo uri umusore ngo urijeye ahubwo nkababwira umuntu rwanda rutari rwiza aho yari ruratengamaye nkababwiza ukuri niyo mpamvu tugomba kongera tukanatora umusaza Kigali irasa neza ese wowe n'ubwaka ngo ugiye gutora bwa kabiri Kigali irasa neza umutekano ni wose wamara kureba ngo duniyeni ukajya gupanshinga abantu ryo kwita abantu reka dusoze nimbugeza ubwo nta kundi nyine urukumva gusa ariko twibutsa abantu yuko Sankara mukanya agiye gusobanurira hano Nyamirambo muri La Sienda bivuze ngo nujya La Sienda urabuteje imbere abantu babiri kubera yuko ni kwa Dani Vumbi ni umuhanzi twakunze yaturirimbiye ni danje aturirimba indirimbo zigiye zitandukanye akora na business none Sankara umusobanuzi udasanzwe agiye gusobanurirayo urumva nujyayo uraba uri gusapotinga narubwo ari support komuter uraba ugiye guhavinga fan Sankara gusobanurira ndetse unateza imbere Dani Vumbi niba atari ibanga uyu munsi masaho ni hemuri nta ni ibanga ry'akazi ni ariko Sankara batamatsiko bayida Sankara azi gutoranya filime kabisa ntabwo ntabyo wabitindaho kabisa uzi yuko arazi ko nafashe hazo ndarenze ariko ngo yagiye mbiza yumva nditinye oya urenze mu filime ubese iyo narije nayo nicara mu rugo nka playing nka movie kavuga ati ni nge hashize ko dasanka suramano kabisa so ubwiza gusimana yarwaye umuntu By the way, bakunzi ba da premium aho muturebera ari hose. Buri every Friday nzajya nsobanura filime La Sienda samoya z'umugoroba. Nta nyishu just nokugira icyo kunywa kwicara karya show n'abandi mwese A1. Ni mukanya twahurire. Yego. Ni hano kurya nyuma aho bisi zikatira muze kugenda hanyuma mu having a fun ndetse na Sankara. Ibindi bya bitandukanye reka DJ Madoreza gato yakaruko ku muziki tugaruko twakira undi mutumwa wacu wageze hano n'ugiye kuri ya screen yawe. Don't choose live.